Uko buriya Venke umuntu kuri kiwe ndaradari akubaje ngo ibintu bitanu byo kwitega mu gitaramo cya David Shine Boy Fest wavuga ko ari ibi prediction ikintu cyambiye n'abakobwa benshi benshi icyo ni kimwe bambaye neza kandi imyenda igezwe yana iki cyumweru twaje tugaruka ku bitaramo bizaba muri hafi angaha hari kiri hafi ni cya David yitwa Shine Boy Fest umusore yitwa Shine Boy umwami w'abana umwami w'amajepfo Mwia ngufite Shine Boy Faze Ndo na nakubwira ngo igitara mumu za unitara mutigeze mubona Mujiko na kanyo wesu wichi gari Atuzaza wite guye nizu shwa nunguta hanu mkonzi Ugojie ugo sinza mamezi nezala Oweze Ye waza jina nitego Uchini mkonzi No nisu nje na wanyene uku unwa Uchini irubavu Ye Uchini irubavu na Ine yugutkwi Uchini ti munu kufasha kumene Duba, duba, duba. So David C afite show kitachi 29 ubundi itachi 33 zo kwezi kuko anje kwitukoza kandi no gushingo kwezi kugushingo kongo kwa 11 akaba ariho azataramira muri Camp Kigali mu gitaramo Kigali azahure muri abahanzi batandukanye kugeza ungu tumaze kumenya babiri Neringabo toka Kina Music harimo Neringabo kuva muri Kina Music bura umubyeyi wa David no kubwira ngo buri hangu ngo no ni famiye buriya ati ntibikaba kangi nimukabona ibintu binini kaba buda cyane ko Neringabo kumubona mu bitaramo Kigali ni gake cyane gake gashoka ni gake gake gashoka fakture irahenze ibuye se kandi witwa Neringabo noneho kumujyana nka ka Kigali ni ibindi bindi agomba kuba ari muri za arena nuko ari muri arena za convention ari muri convention KCC za VIP press za nyine hawa hamanya amafaranga ye rubanza uri classic so uyu guri rero ubisi bice nawe muzabona bibona mu kitaramo cya Davis ku tariki 29 bumva ko asigaye bisi mice cyane hanyuma tukagaruka kuri iki gitaramo nanga twari tugiye ko munsi ku munsi kuva twatangira tuvuga tuti urugendo rwa Davis uragaze gute mu myaka 30 10 years of experience imi ya experience afite mu muziki yihagaze gute n'icyungutsemo akubwira ko atangira umuziki atarazi neza ko azagira hangamukire yamaze kuhagera tugwaye ikaze Shine Boy muri Isibora Dan yes nishimiye kuhagera nishimiye kubana namwe bimeze bite se icyumweru ubu gisanzwe bimeze bite icyumweru kimeze neza navuga ko muri make kimeze neza ariko kintu tunitegura tunaje tunafitemo akazi kenshi okay imyitegura igimeze gute ya Shine Boy Face imyitegura imeze gute rugahunda kuzitegura gute amasanga ngaya buve muri repetition cyangwa urepetera mu rugo ni kacigira gaze gute imyitegura igeze kure ubungo navuga ko turi muri mu gihe cyo gusohora abantu bazaba bari kuri konseri yanjye bazaza kwifatanya nanjye nibo turi kugenda dushyira hanze umwe kuri umwe biri no gushimisha abantu uburyo nyine bari kuba excited kugafisha uyu munsi twabonye iyo ejo tuzabona nde undi munsi rero tubone nde so mu by'ukuri nijya myiteguro kano kanya tugezeho navuga ko abahanzi bose bazaba bari kumwe nanjye bamaze kwitegura nabo batangiye kujya muri mode ya konseri usibye kutumenyesha umuhanzi umwe ku munsi cyangwa se mu gihe runaka ariko liste yabo bamaze kuyibamenyesha bo barabizi ko mufitanye gahunda tariki 29 barabizi cyane mu by'ukuri baraniteguye cyane ni bangahe mu bari wabo ni bangahe ni benshi ni benshi hari n'abandi bashaka kugaragara muri konseri ariko abavandimwe banjye benshi nabo dukora umwuga bashaka kugaragaramo ariko ntibyadukundira bose ko bashobora kugaragaramo cyane ko bizaba ari nzaba mfitemo umwanya munini wo kugira ngo ndirimbire abakunzi banjye za ndirimbo zose bakunze ariko benshi biteguye kumfasha biteguye kunshyigikira n'abatazaba habaye nk'abahanzi bazaba bahabaye n'abatazaperforminga bazaba bahabaye nk'abahanzi b'inshuti zanjye cyangwa dukora akazi kamwe baze bitabire barebe igikorwa kimwe
Hari abavuga bati Davis nawe twagiye tumubona muri collabo nyinshi ugiranyije n'abandi zo bakubonyemo ari kumwe na Big Fizzo hari twakubonye kamwe n'izindi zitabaye nyinshi cyane nakavuga bati Davis umubano we n'abandi bahanze nyuma ya JJ wakoranye na Platini indirimbo irimo kwakira neza cyane muri iki gihe ntago byakugoye gukora lineup y'abantu baza mu gitaramo cyawe cyangwa se wamaze gutumira ntago byangoye gukora lineup naho bigora na burya ntago sinumva ko ari kiba bagendeye aba bagendeye ko ngo nabahaye kurabu cyangwa rimo nabatarazinya rero akibazo kiba kirimo se akibazo kirimo nk'icyo gihe wenda abafite akandi kazi atafite akandi kazi akaba afite izindi mpamvu za muzikira kuza muri konseri wenda management yego urugero nka Kivumbi ari umwe mu bazagaragaraho ariko management cyashya afite ya wenda ntiyamenyera isoko rya hano neza yego ntago bari bifuza kumurekura ajya mu makonsi ariko yari yifuje ko namwifuje cyane kuko numva ko dukora ibintu bimwe dukora stilize byakunda bitewe na management ariko we abikunze ashaka so rero mu by'ukuri utaboneka ntago ari iyindi nzigo nta n'ikindi kibazo twaba dufite twitege ko Big Fizzo ashobora kuba hari twitege ko Big Fizzo azaba hari dore kumwe kuragira indirimbo Big Fizzo nawe urumva afite impamvu za muziki yakuza hano n'ubushize byarabaye kuri kwa platini yego urumva rero nawe afite impamvu zatuma atagera hano bikumva nk'abo mu by'ukuri utagize kumva nka Big Fizzo ni ikibazo kiri politiki kitatuma agera hano kirenze ubushobozi bwacu undi mugenzi wanjye nawe ni imikoranire mishyashya afitanye na management ye kandi twese tugira management ubwo uhita ubyumva ko ugomba kubyubaha nyine kandi ugomba kumva ya n'amasezerano y'akazi no kuyubaha twinjire mu gitaramo twinjiyemo sa nk'ukumbuza abantu cyangwa se bashushanyirize ibyo bazaza biteze baje kureba kuko imyaka icumi ibumbatiye byinshi mu by'ukuri imyaka icumi ibumbatiye byinshi irimo memories nyinshi irimo indirimbo buri muntu wese yibuka akavuga ati niyo ndirimbo wenda nagireho ibi bihe ibi n'ibi ukumva guhera kuri indirimbo byonyine twabiryaho kugeza aka kanya kuyanya imihari harimo memories nyinshi cyane harimo mu by'ukuri ni konseri bitandukanye no kuvuga ngo ni konseri gusa ahubwo ni konseri ijyanye no kuvuga ni back in the time ariko iri no muri future at the same time iri present nako kanya iri muri present nako kanya no kuvuga ngo hari uwakunze Dede hari uwakunze Maria Kariza hari uwakunze Miko hari uwakunze Biryogo ya mbere My Sweet buri muntu wese aba afite indirimbo cyangwa afite moment yibukira kuri izo ndirimbo urumva rero bizaba ari umunsi ntabwo nawe uhita uwanjye gusa ni umunsi wose abantu bakunze Davis ni umunsi wawe n'abafana birumvikana cyane mu gitaramo cyawe havuzwe ko hazaririmba abahanzi mpuzamahanga batandukanye havuzwe abo muri Nigeria harimo Victoni ndetse haza kuzamo ngo Nasty So muri South Africa ibyo byaba bihagaze bite n'abahanzi bo hanze igihugu bazaba barimo cyangwa n'ibihuha biri aho ngaho bidafite aho bishingiye mu by'ukuri navuga ko abahanzi bazagaragaramo of course harimo abahanzi bo hanze ariko ntabwo nari nabatangaza sinari nabigira official kuri Instagram yanjye harimo n'ibyo mbona nkabona rimwe sometimes n'ibyifuzo by'abantu atariwe byaturutseho zabihera kuri kwa nyaka Victor ntabwo mwajyanye ibiganiro ibiganiro na Victoni
byarabaye ariko agira konseri ijyanye na album yiwe. No kuvuga mu gihe tuzaba turi muri konseri bazaba ari muri tourne muri Canada ya album ye iheruka. Impamvu abantu bahora babibagarukaho cyangwa se bafite amatsiko bafite igitaramo cyawe, twigeze kubona uvuga uti muzaze mwiteguye dore ko ushobora no kwakura umukunzi, igitaramo cyawe giteguye gute, harimo red carpet imeze gute, dutera amatsiko bihagaze gute? Yes, harimo red carpet nziza, harimo red carpet nziza, fashion nziza, hamwe no kwifotoreza heza. Mu by'ukuri bizaba ari ibirori bisa neza, nicyo kintu nabwira abantu. Bo babonye ibintu byanjye bisa neza, ntabwo kuri konseri yanjye by'umwihariko bigomba kuba bisa neza kurusha. Mu myiteguro uzakora semi live, ni ihe bande muri gukorana imyiteguro igeze mu buryo bwa practice bande dusanzwe dukorana, maze gukorana na bande nyinshi ariko bose babifuza ko twakorana kuri cyane cyane bande zigera nko kuri ebyiri, abashaka bose ko babasha gufatikanya kandi nibyiza. Mu by'ukuri ni ibintu nishimira, ariko tuzareba ukuntu duhuza iyo mikoranire, haba kuri The Target ndetse haba no kuri Symphony. Yego, umuhanzi Nasty C tuzamwitega cyangwa ntabwo biri confirmed? Mu by'ukuri tugarutse inyuma, narikubwiye ukuri kose, ni kuri njye navuga kuri kuri njyewe na management yanjye na team yanjye. Yego, ndetse tuzabitangaza nimba bizagenda gutyo bivuze. Amatike arajya hanze ryari? Kuko igihe cy'igitaramo kiregereje, amatike azajya hanze ryari? Ari kuyabaza none aha ngaha, abenshi barabaza ngo amatike ni ryari, ni hehe? Abenshi bari kuyabaza ubu. Amatike ajya hanze vuba cyane, arajya hanze muri muri iki cyumweru tugiyemo. Ni ukuvuga iki cyumweru tugiyemo tukaba dufite amatike. Okay, wow. Umuntu ashobora kwibaza ni uko icyo watekereje ku bahanzi b'imahanga utatekereje ku bahanzi b'imbere mu gihugu, nawe ubwawe ukaba watekereza concept y'abahanzi bashyashya, abahanzi mpuzamahanga, impamvu ni iyihe? Impamvu navuga ko ndi kumwe n'abahanzi b'iwacu, ni nabo navuga benshi, ni nabo tuzaba turi kumwe cyane. Yego, kongeramo uwo hanze ni uburyo bwo kugira ngo tuze amaboko tugire ikintu dukora cyiza kurushaho. Mu by'ukuri numvaga ko mu myaka icumi ntafite ubushobozi bwo kuba natumira umuhanzi ukunzwe n'abantu, ntabwo byari byiza. Burya aniveriseri cyangwa kuserebura ikintu runaka habamo n'abashyitsi batandukanye, rero ni muri ubwo buryo buri kintu cyose cyabaye cyiza, numva ko kitagomba kuba limite ku bantu runaka, ahubwo hagomba kubaho celebration kuko iri buze gushimisha buri muntu wese witabiriye. Kuvuga ati iyi niyo stage twari mu myaka icumi koko turi kubona ko hari icyo wageze. Okay, tugaruka ku bahanzi, tumaze kubona babiri bamaze kugaragaza ko bafite igitaramo, harimo Nelly Ngabo ndetse na Bull Dogg. Abanzi ujya kubahitamo wagendeye ku kivuga ati Buda ndagushaka mu gitaramo cyanjye, Nelly Ngabo ndagushaka mu gitaramo cyanjye, cyane ko nka Nelly Ngabo kumubona mu gitaramo bigoranya kenshi na kenshi, bavuga ko bigoye, ariko uhuza nabo byagenze bite, mubanye mute? Mu by'ukuri kumubona ni management ye bica, afite management ye Clement, akaba asanzwe nawe yari inshuti ikomeye ya Bernard, manager wanjye. Yego, urikumva rero aho tubanje kujya no ku ruhande, tubanje kuva muri business, urikumva ko afite ikibazo, ndatuma
ananirwa kubaho navuga guhuza ibiganiro ubufatanye yes ubufatanye and then noneho ku giti cyanjye burya abantu batabizi Mary Ngabo ni mu family familye gute rero ubwo dushushanyije iyo sano rero Mary Ngabo ni ndi nka anko uyu mukwa uri nyirarume mu kinyarwanda biri hafi aho ngaho urumva rero dufite byinshi biduhuza baduhuje ubushuti bwa Bernard na Clement nabwo kuzamo ubwo bufatanye ikindi hakazamo no kuvuga ngo na ya credibility ituma na management y'umuhanzi runaka ibasha kugwereza umuhanzi kukwizi ko ibintu byawe bisa neza bigenda neza cyane ifite n'ubushobozi ubwo ngo ni Nelly Ngabo kuri Buda niki cyatumye umuhitamo uvuga ati umurapeli niwe nshaka mu gitaramo cyanjye ni wambere abashije kujya hanze wenda harimo n'abandi ariko niwe twamenye wewe wagendeye kuki umuhitamo kuri Buda ni umunywanyi wanjye navuga ko ngitangira gukora korabo n'abahanzi basanzwe ari bo basaze mu gakino bakuru mu gakino ndakeka nta rinze njya no gutekereza cyane mu mbere wa yimpanyi ama indirimbo twakoranye ya mbere yitwa Hennessy ngira turanakorana ejo bundi muri Bermuda kumwe na Bushaye successful cyane irakundwa cyane uri kumva rero n'inshuti yanjye iri close and then ni n'umuntu navuga igihe nari mukeneye wa mpressing dufitanye ambe nakabamo of course my business twigire mu gitaramo nanone amatike azaba muratekereza ko ibice bizaba ari hagati y'amafaranga ahinangaye kugira ngo abakunda Davis D bitegura amafaranga hazaba ni mu matabure hazaba hari bitiye biti ku matike yakiri kare ubyo nshobora kubwira imyanya izaba irimo ariko yari nuko tike zigura zizasohokana n'umunsi wazo gusa ni ibiciro biri flexible hazaba harimo regular harimo VIP harimo VVIP ndetse harimo na tempo ni izihe nzira rero uri gukoresha kugira ngo igitaramo cyawe kizabe successful in terms of marketing igitaramo icyo ndi gukora kugira ngo igitaramo kizabe successful nta kindi ni ukumenyesha abanyarwanda ni ukumutinga kizeho ingufu kubakomunika kubapuretinga buri kintu cyose gisohotse kijyanye na konseri kikaba ari ikintu kiri buze kugera ku mubare mwinshi w'abantu cyane cyane itangazamakuru byamfashije guhera nkiza mu muziki kugeza ubu navuga ko nibo muri make bari kumfasha kugira ngo igitaramo cyanjye kizabe successful and then no mu buryo bwa tekinike mu buryo buri tekinike tuvuye muri promotion turi gushyiramo ingufu cyane nka team kugira ngo abantu bazaza ntibazatahire ko baje gusa no muri show bazabone spectacle yabone ko iyo show ari ubwa mbere ayibonye cyane kabisa ni igitaramo rero uteganyamo abafana nibura bangahe kuko buri gitaramo kigira budget n'umubare uteganya aho ndi gukorera hajyamo 500 bishobora kurenga so ni igitaramo niteguramo umubare ungana bitanu bitandatu ndabiteguye ni Kanyigali mu yihe sare rero hari amasare hariya menshi nare sare yitwa Virunga yego tuzakoreramo okay abajya Kanyigali ndumva bahazi cyane hanyuma Davis hari ibintu byagiye bikuranga mu buzima bwawe wenda tuzaba no mu gitaramo byo wagiye unyuramo kuva watangira umuziki kuva kuri za video kugeza ubu ngubu ukora kimwe zero cyangwa se JJ hari igihe twigeze kubona ufite bodyguard irimo abakobwa ariyo bari inyuma yawe bakuri ibicungiye umutekano byarangiye buti ya projet irangiye gute warababuze akazi kabaye kenshi barabyaye byagenze bite ngira abandindira umutekano batandukanye nabo bakazamo
ariko nyine mu byukuri no kugirana Elia ari maje kugirana erekane uburyo abakobwa koko nitwa umwami wabo cyangwa umwami wabo nitwa umwami wabo ko nabo batoka byose no atari kuba kare kugendana mu partner cyangwa undi muntu mu gufitanye ubundi bushuti kurindira umutekano hose ko nabo bishoboka ko bashobora kuba mu tuzi cyangwa gukora posti zose zitandukanye cyangwa n'abagabo bazikora none byarangiye bitwe twabonaga bisa neza byarangiye bite ntabwo byarangiye burya mu rwanda dushya ubundi buryo bazazamo bako no muri konseri harimo by'umwihariko umukobwa guhabwa umutegarugori guhabwa agaciro cyangwa kwerekanwa umuntu ufite agaciro nabyo birimo mu buryo bwose buzashoboka umukobwa bari muri protokole iyo batari muri protokole ababaye harimo abandi baba bari ku gice cyo kugufasha ku rubyiniro mu buryo bwo kubyina harimo umutambukanye uri kumva maje y'umutegarugori cyangwa y'umukobwa muri rusange yiyasosiye nanjye cyangwa yiruje nanjye inshingano zo kwiha agaciro. Usobanura gute kuba ufite umufatanyabikorwa uri gukorana n'abahanzi umunani bazenguruka igihugu wowe akaba yaragusiponsorize uri umuhanzi umwe ni izina rihambaye ni uko uzi kudiringa ni uko umwami w'abana impamvu ni iyi izina rijya kuza izina rigiye kuza burya nta mpamvu nini bigendeweho nta mpamvu nini bigendeweho ahubwo ni uko reda ari abakubona gutyo bari kwise nawe ugakomerezaho bitewe n'uburyo wumva rimeze nimba ari ryiza kuri wowe ukanabyubaka njye navuga ko ari ubwo buryo iryo zina ryaje navuga ko nta ryaryihaye ahubwo nababibonaga ndetse nanjye ndaryakira kuko numvaga ari ryiza muri ubwo buryo izina ryaje nta purani nini yari ihari yo kuvuga ngo ngiye kuryita naryiswe n'abantu nanjye ndarishimye. Igitaramo cyawe kirimo umuterankunga umwe cyangwa se umusponsa ni uko badashaka kukwegera cyangwa ni uko ahagije agaruko badashaka kunyegera burya umuterankunga ahanini abafite treatment ashaka guhabwa muri konseri bigiye bitandukanye gutyo baterankunga abandi nabo barahari ariko mu by'ukuri nk'uko wari ubivuze umuterankunga ndi kumwe nawe Bralirwa Primus Duhavibe mpamya ko arahagije mu bona kano kanya ntacyo twacyatunanira njye nawe turi kumwe ariko n'imiryango irafunguye ku bandi baterankunga bashaka kuza kwifatanya natwe benshi bati atariko abampaye iriya puratifomu abampaye agaciro kangana kuriya ntacyo nabanganya nabo umuntu witeguye kugufasha byose genera mu by'ukuri mbivuze neza arampagije ariko n'imiryango iracyafunguye ku bandi n'abandi baracyakeneye abashaka gukorana nawe bashaka gushora imari cyangwa se gutera inkunga igitaramo bakubona gute baraca hehe kumbona rwose biroroshye ushobora kuri Instagram yanjye hariho na email yanjye yego yashobora kunyandikiraho
ibyo ashobora kuba twagirana ibiganiro natwara abandi twa approach nka team tukabaha na proposal so nawe rero yiyongereyemo aho wenda wabuze uburyo yangeraho ahantu heza kumbona ni kuri social media yanjye Davisi akabona email yanjye iriho akabasha kunyandikira tukabasha kuba twakora. Bivuga ko mu bitaramo cyawe uzamurikiramo album, ibyo bihagaze gute? Album za yari isanzwe hari zari album zasohotse zagiye zigira amasingo song ariko zitazanye liste y'indirimbo ariko mu by'ukuri hari indirimbo zindi zizashyirwa hanze uriya munsi zizazumvikanye ari nshyashya icyo gihe ari ubwa mbere tuzumvise ari ubwa mbere zinakomerezaho zigenda zisohoka numva igice kimwe kizasohoka ari liste y'indirimbo zizasohokera muri konseri andeni izindi zikagenda nazo ziza gakiri gakeya gusa hazabaho no kumurika album. Umutambukanye se tuzamubona cyangwa aracyari burayi? Azaza yego ntabwo ku munsi nk'uwo yabura cyangwa yaraje ahubwo ari i Kigali. Oya ntago araza ntabwo muzakimenya noneho azaba hari rwose. Hashize igihe ushutingira video zawe i Dubai muri no mystery kukubona waragarutse ku ifishi, impamvu yaba ari iyi? Ni uburyo bwo kugira ngo ibintu zanjye ntanga kubafana bigire itandukaniro. Ni nk'uko utakwishimira guhora urya indyo imwe igeraho ukayihaga niyo yaba iryoshye. Muri make rero ni uburyo bwo gukreatinga gutandukanya nimba hari imyaka ibiri itatu ukoreye Dubai abantu batagira ngo nibo bonyine uzi gukorera ahandi ntiwazikora ngo zigende neza kandi ziri kugenda neza nk'uko bigaragara. Muri make ndi gukora video zisa nk'iziri geto geto style rero bibasha gutandukanya Davis wo muri Dubai na Davis wo kwako kanya w'i Kigali uyu munsi. Tugenda duhindagurika kugira ngo abantu batabirambe baraza gutya izindi nk'iyo ndi gutegura nakoreye i Paris nayo iri buze gusohoka vuba. Muri make ni ukugenda mbivanga kugira ngo abantu bikomeze kuba biryohera kurusha. Aronyarukiye ambwira ati se tuzabona n'izoka boss nk'umuntu mwakoranye muri All Star Music Crew nk'umuntu mwakoranye azaba ari mu gitaramo mushobora nuko mwaririmbana cyangwa se mukajya performance mukorana byo bihagaze bite? Ari mibajanga nyine bwo bafite amasoko yo kuzareba uko buzaba bimeze muri All Star Music ubu nigiza bugaruka kuri story zawe zabanje mbere yuko ubicyamamare nka Shine Boy. Of course n'izoka boss agomba kuba hari cyane abuze ubwo ni uko yaba atari i Kigali cyangwa se arwaye ariko nta kintu cyatuma n'izoka boss ataba ari muri konseri yanjye kuko ni umuntu wafashije igihe nari nkiri gutangira nkeneye byinshi nkeneye umuntu akamfata akaboko akanyereka inzira kandi n'ibyo yakoze. Ku munsi nk'uwo si we gusa hari na Muyoboke Alexis hari Gilbert de Benjamin hari benshi batandukanye banze muri urwo rugendo nkeneye kuba nzaba ndi kumwe nabo kuko ibyo urwo rugendo ngiye guserebura babinyuzemo bamfashe akaboko turagendana. Byiza cyane. Kenny azaba hari? Ntabwo numvishe neza. Kenny si wazaba hari? Bivuga ko nawe ngo mwakoranye by'igihe gitoya. Kenny si ntabwo twakoranye ariko mu by'ukuri ahabaye byashimisha nabyifuza nzamuha nawe ubutumire ariko ko bijyanye n'imikoranire ntabwo twigeze dukora. Udukingirizo wasezeranyije abanyarwanda twaraduhebye ku isoko.
bigenda biza na konseri aba bari bavumbaza ngo uzaturuza cyari ariko kaba kubona ko yabaye gutangira igihe kintu mu gikiri mu gihe cyanyacyo abantu babizi njyewe ndategura so rero bikansaba umwanya munini. Bivuga ko ngo wabuze aba sponsor bashoreramo amafaranga muri Deep Protection ayo mpamvu byatumye umushinga utajya ahagaragara. Ntabwo abatera nkunga babuze ahubwo kuri bana bahinze bibajije kuri uwo mushinga n'uburyo umuntu yawutekereje nabo babaye benshi ariko buriya no guhitamo umwe cyangwa se akabaho shea ibyo byose ni ibyo bikiri kureba shea ziri kampani kuko iyo izaba ari image yanjye igendana n'izina ryanjye ariko izaba ari kampani ntabwo ari Davis. Tunasutukana ku musozo ikibazo cya nyuma nakubaza ni ikijyanye n'itariki twabanje kumenya ko yatewe 30 ubu ngubu kigizwe imbere ho gato biba tariki 29 byatewe n'iki? 29 yari itariki yaje mu bijyanye na no kumenya venue ni ryari heza ho kuyikoresha kuko impamvu twageze imbere hashobora no kubaho date yego nabyo turi kubiteganya ariko ntabwo habaho date ku cyumweru yego hagomba kuba ari kuwa gatanu kuwa gatanu kuri 29 kuwa gatanu umunsi mwiza wo gusohoka ni weekend itangiye na date ikaba yabaho kuwa gatanu urumva niyo strategy izaterwa mu ndirimbo zose ugira hari indirimbo niyo waba utari mu byiza ikuzamo mu mutwe imwe ni iyi indirimbo ikunze kunzamo muzange of course yes muzange indirimbo nkunze kuririmba cyane ni Eva cyangwa se indi ikunze kuza ni Itara. Isara ya Eva ni he mpamvu ni indirimbo iririmbitse neza mu by'ukuri iyo ndi kuririmba kuri ya binyibutsa kera nkiririmba mu makorali nanyuze muri korali uburyo mu rusengero umuntu twaririmbaga so biranyorohera kuyiririmba inzamo bidanagendeye kuri mesaje ariko uburyo melodi zayo zimeze irabanguka. Ese korali wayibayemo ryari wari muri he rusengero? Twabaga mu rusengero kwa DPR niho twakuriye ariko twaririmbye muri korali tukiri abana ku myaka 15 twazikuriyemo igihe byasabaga nyine ko ushobora gushyira umwana imbere akaririmba bigakunda hejuru yo mu wa kabiri primeri zamuka kugera umuntu arangije primeri numva niho hantu nabaye muri iyo myaka kugeza kuri 15-16 nubwo narekeye kujya muri korali ariko ni nabwo wahise urekera kujya mu rusengero. Oya urusengero narakomeje ntibwirukayo gusa hari aho ntashoboye gukomeza kurugaragaramo ku mpamvu izihe buri cyumweru buri munsi wo ku cyumweru hari aho ntashoboye gukomeza kurugaragaramo ariko ntabwo uyu munsi igihe naviriye muri korali sicyo naviriye munsi urusengero ntabwo naruvuyemo urusengero ahubwo rukubamo twebwe turi insengero muri make insengero z'Uwiteka ubwo umuntu yagusengeramo cyane rwose ntabwo twe tujya mu rusengero ahubwo urusengero rurarugendana. Tugane ku musozo n'icyo wabwira rero abagomba kuza muri Shine Boy Fest 10 years of Davis D. Yes, cyo nabwira abakunzi banjye bagomba
bitegura udushya twinshi bitegura udushya twinshi tuzabera muri konseri yanjye cyo nababwira bizaba ari umunsi utasanzwe muri make hari hashtag turi gukoresha ati iyo konseri ntayurabona iyo konseri ntayurabona ntayurabona ntabwo kuba ntayurabona kuko itaraba nyimusoze ntiraba yego gereranyije n'izindi zose zabaye ibizaberamo zawe bwo bwa mbere umuntu abibonye i Kigali ubwo se umukuru uremereye Davis ni hagiye nta wiha uwo mukoro mwiha buri munsi no mu byo nkora barabibona amavideo harimo umukoro abantu babatakwibaza nk'abantu yego ibitaramo by'abahanzi b'imbere mu gihugu dukunda kutabonamo ha ubutumire abayobozi n'abanyapolitike bakomeye wowe waba uwumwihariko warabutekerejeho cyangwa nyine n'abana n'abakobwa biza bazaza n'abandi bantu bamenyereye muri showbiz ku bantu abayobozi babatekerejeho iki ku bayobozi n'abatekerejeho no muri karenda cyangwa no muri schedule yacu muri agenda twashyizemo treatment protocol ijyanye n'ubuyobozi bwacu cyane cyane department zifitanye zuhurira n'urubyiruko ndetse n'imyitagaduro ariko tutagiye muri iyo box gusa inevano hari n'abandi bashaka kandi baba by'umwihariko baba bakeneye treatment ijyanye n'akazi bakora rero nacyo twaragiteguye muri konseri y'uburyo haramutse hagize abatudrayininga hari aho tuzatanga invitasiyo ariko no guteganya ko hari n'abandi bashobora kuza batari muri izo department nari nko kugeza umuco n'urubyiruko abandi bayobozi so rero twashyizeho by'umwihariko treatment yabo uburyo inzira zabo uburyo bwo za setting by'imyitozo bwo kwakirwa so icyo cyaratekerejwe rwo mva rero tukura buri mu gihe utari uhari za Dubai yego umuziki w'u Rwanda i Burundi wari umeze neza none ngo uyu muragenda ubura power play ngo ntago mu gikora promosi muraza kubyemera ko ukendera biragenda gute umuziki w'u Burundi umuziki wacu isoko ry'i Burundi ntabwo gikinwa cyane ntabwo indirimbo zacu bakizakira ubwo tuba tukura bituguhaye amakuru igihe utari uhari muraza kubigenza gute nta kindi turi bukore kereka kugomeza gukora akazi kacu burya iyo umuntu agushyiriyeho mbarigo kigomba kumuha ni akazi iyo watanze akazi burya rero izo ishozi zirangira ziburiwe irengero zigenda ziva avuga ko nta yindi strategy ni kazi nk'uko n'ubundi batadukunze kumuwe n'ubundi bazadukunda kubw'akazi natwe tubakunda kubw'akazi rero icyo navuga dushobora kubana ibintu za radiyo kuko ifiteho ubushobozi ariko ntabwo wabana na YouTube so mu by'ukuri ntabwo wavana indirimbo nziza ntacyo wayikora ngo wihangane iyo dusaba ubutunzi ni ugukora indirimbo nziza gukora ibikorwa byiza kandi byinshi bigeraho rero umufana burya ntabwo ntewe ubungubu umufana arihitiramo arigenera ibyo wakunze ni ibyo ngibyo ushobora kubibanaho ufite ubushobozi ariko ukabisanga ahantu hose bivuga ko icyo kintu nimba cyaranakozweho bavuga ko nta promosiyo mukora abamenyeshamakuru baho bavuga ko nta promosiyo mujya gukorerayo nta promosiyo tujya gukorerayo ariko ntago nabivuga gutera ntago kuba tudakorera promosiyo aricyo twazira kuko ntabwo ari inshingano zo kuvuga ngo buri gihugu cyose tugiye kugikoramo promosiyo nabahereza ingero ntabwo twari twabona umu Nigeria hano aricyo cyamuzanye gukora promosiyo muri
we icyakora akora indirimbo nziza kushimbazwe and then kubagenerwa bikorwa ntago bajye bumva ko umuhanzi nawe ari umuntu kimwe nk'abandi ntago iwe se wamusaba ibyo we yabikora ntago mu by'ukuri energy bisaba yo kugera ahantu runaka yo kugera muri icyo gihugu bakora tour nahantu sometimes zirananirana kuzikora zose kandi ari mu rugo mukindi gihugu ugiye gukora promosiyo mu by'ukuri ni ukudatekereza ku mpande zose nawe ibyo babimusabye kubikora ntabwo ibyo yabishobora ntabwo strategy ya promosiyo burya ari uko umuntu amanuka ngo aze mu gihugu runaka kuko twakunze umunyamerika yaje kutureba hano twakunze umufaransa kuko yaje kutureba hano ahubwo we yakunze ibikorwa byiza bitugeraho twe turamukunda ahubwo twe twifuza kumutumira ni uko nguko rero numva mu by'ukuri umuziki ku isi yose ukorwa nta nyabeho gushondana nk'abana bakurikirana iyo urebye muri dashboard z'imbuga nkoranyambaga zawe ukareba ibihugu byose byo ku isi ni ikihe gihugu ufitemo fan base ikurikira ibikorwa byawe kurusha ibindi icya mbere igihugu cyanjye cy'u Rwanda mbere mfite abafana benshi cyane igihugu cya kabiri rero by'umwihariko ni Burundi Burundi iyo ndebye dashboard yanjye Burundi barareba cyane ufite umubare munini aha gatatu ni muri Kenya Uganda na Kenya zijya zisimburanwa kuri uwo mwanya ariko ni kabiri ni gatatu na kane bombi hagakurikiraho United States hagakurikiraho n'ahandi hagiye hatandukanye Europe Okay. Davis nyemera tugushimira cyane ku minota uduhaye tukurekure ejo n'imyiteguro yo gutangira nyine ubwo tukabona undi muhanzi mushya byanze yukunze nayo niteze ko ari umurapeli barimo baratandukanye gusa urebye uburyo ndi kugenda mimixinga wabyibwiye aba R&B babakurikiye babiri ndabamo eshanje mu mavara ugire imyiteguro myiza y'igitaramo kabisa murakoze cyane kandi tuzatuhabaye mu gitaramo rwose yego mukorwa mwiza Yes, yitwa Davis D Sean Boy yakubwira ngo umwami w'abana ni izina ntabwo ari waryise ubwo ari hawe namwe bafana mukurikira cyangwa se mukurikira ibikorwa bye bitandukanye kuva yatangira indirimbo ya mbere yatangiye zirimo My Sweet zirimo Video Go izi nyinshi yagiye akora kugeza ubu ngubu hakora kimwe zero cyangwa se JJ ari kumwe na Platini akarumwe bahanzi bamaze kwibranding abishyira ku rwego kuba bagaragara nyine nk'abahanzi bari classic nyine bavuga bati ngiye wenda kora video Dubai irenze umwe ebyiri eshatu nzikore nta wundi munyarwanda urabikora ariko wajya zikore kandi zikazisa neza ikinda kubwira ngo ngenda giparinza niyo nkorere indirimbo by'iburayi inkuru y'umutambukanyi azari mu gitaramo bigarutseho ngaha mu kiganiro abakwita mu cyaha kirimo byinshi urugendo rwanyuzemo kuva yatangira umuziki kugeza n'ubu ngubu byinshi yanyuzemo maze ababiri muri iki gitaramo akubwira ngo niba ukeneye n'umukunzi amukura aho ngaha ubwo umusore ukeneye umukunzi uzajya hariya ushobora kubabona umukobwa ubizereza cyangwa se umusore ubeze neza bikarangira uko muhuje byanze bikunze ntamenya aho abantu bahurira barakubwira ngo Rufunsi nakubwira ngo umukunzi cyangwa se umugabo ari kumwe muri iki gihe yamukuye kugira ngo ahuze amwiyumvemo byatewe n'igitaramo bivuze ngo kwa DFD nawe ushobora gukura iyo umukunzi birashoboka cyane kuko Rufunsi navuga uburyo ngo yavuye mu gitaramo hanyuma umuntu ujya kumutwara aramutenguha ntiyaboneka hanyuma ahamagara uwo musore ari umugabo ari kumwe ahambwira ati umuntu agiye kuntwara yanengushye waza ukantwara ubundi abantu birangira ubu ngubu ni couple barabana bafitanye umwanda ibibazo by'abakunzi babitayari bakore ku myambaro bazaze hazaba ari abana beza cyane kabisa n'igitaramo nyine ubona ko siza bakiri ikiri gikozwe mu bundi buryo akubwira ko n'ubwa mbere mujye kukibona niyo hashtag gukoresha igitaramo nturakibona niyo hashtag ari gukoresha cyane ubwo nyine bikwereka uburyo arimo kugitegura akubwira uburyo kizaba gifite red carpet iteguye neza cyane unyura kuri red carpet niyo uvuga ko hazaba harimo abantu baseruka bambaye neza ubwo mugani za blanc
n'andi cyangwa se ama design studio ategura imyenda ababambike neza ubundi muzatambukana mu cyo mujitaramo cya Davis kandabure rero kandabure mpore bando derere rero indi myenda mpore bagire vuba rwose dore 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 ukeneye dore nejo ubundi mishyashya nejo ubundi mistato bayirangije ari mistato birangije eh ntago ngiye ngo wagese ko ntari ko nta kuntu ngana Naguri mubi cyane nubwo na mwiza cyane. Nago mfatika. Naguri mubi cyane nubwo na mwiza cyane. Sinjinga sinjina. So gore namwe muyikore urumva ko twamubazariye ubwo twavuze kujyanye n'itariki yavuga ko bifuje ko hajyaho na date ubwo nibigenda neza umunsi wa kabiri gitaramo cyangwa se kwiyakira no kuganira n'iki bizaba ko umunsi wa gatatu turimo bafite icyo bashyize imbere amatike nayo aratangira kujya hanze avuze kuri neri ngabumva ko bafitanye isano nabikomoje ariko banyashaka bashaka batabyumvise date yarabyivugiye arabisobanuye isano ni anko cyangwa se nyirawe mu Kinyarwanda hanyuma Buda avuga ko ni umuntu wa mbere mu bahanzi bahari bakuru bamwakiriye bamuha kurabo yumva bavuze ati reka yuzure mu gitaramo cyanjye undi kwitegura cyangwa se adashyira hanze ku munsi w'ejo nta gihindutse muzabona uwariwe ariko buriya Venke umuntu kuri cyo ndaradari akubaje ngo ibintu bitanu byo kwitega mu gitaramo cya David Shine Boy Fest wavuga ko ari ibi prediction ikintu cyambaye n'abakobwa benshi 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 icyo ni kimwe bambaye neza kandi imyenda igezwe ya ibipira umukobwa imyenda izabigezweho n'abakobwa bazaba yambaye iyo myenda yerekanye kubi kandi nagera ya myenda nyine yo muri korali yo kwanunza yo muri korali ubwo rekanye gusobanura hejuru azaba arangwa no kwambara udutopu udutopu ubwo kugira ngo ukasobanukirwe ugende urebe video ari nesano metona gatopu azaba yambaye utubuci icyo ni cyaka ngo ni menda gusobanura imyenda utubucuru tuzi ukabutura dutwari tugufi cyane dukinga ha handi gusa ahubwo se zimvuze ku mavi noneho hazaba bamba hazaba arimo akobwa wambaye ibipira byitwa ibijezi nabyo bigezweho iba bari umupira muremure yagakabutoka tagaragara hazaba harimo akobwa wambaye amajipo ameze nk'ira udapasi yambaye kuri avida ari gukora challenge yagakoboye iciye ngufi uburyo nyine ugaragaza amaguru ko ari meza ubwo mvuze imyenda ingahe ni byinshi byinshi uvuze ni byinshi akubagabo kubagabo byo nibisanzwe abagabo bazaba bambaye ama jeans iki nanjye nzi ariko kubera ko hari red carpet zari mu mediri Rwanda nyinshi ariko washaka amababa nkaza nambaye nk'amababa mfite umuntu yakurura bya bindi byo bona muri za nzagara na muri meti gara ndese uzabu yakurura uzanyura he ushaka mwishyure uzanyura he uzanyura he nsashaka umuntu mpeka bwiza kubwira ko niramaba yaje yambaye yaretwaye mu ntoki wari umvuga bitanu ubwo ibindi ni ibi ubwo nivuze abakobwa benshi n'ababwiye ibyo bazabambaye kugira ngo bazabe bameze neza batazambara imyenda itajyanye n'igitaramo kabiri na ikindi navuga ni ikijyanye na performance ya Davis urayitega gutya cyabashyana ndumva izaba irimo ibice bijya kuri bitatu cyambere ni cyambere nyine cyacera cyungo Davis twamenye muri zo muri biryo Maria Kaliza Maria Kaliza n'izindi nkinzo ngizo nyine na Kaliza performing kandi izirubyino nago niteze kuza abari ruriho Davis wenyine zo ruriho abantu benshi zo ruriho abantu benshi kuza ndi nibazikoze kumwe n'abantu benshi kandi ubona ko ambiance yabyo ari nziza ubwo ya iki cyakabiri kizaba kirimo nyine ni Davis utangiye kwi branding akora ndaza like you ari kumwe n'abagenzi bagenzi Bernard and izo ngizo atangira kumushyira ku rwego igice cya nyuma nyine iki ngicyo kiri classic shirikana Davis ajya Dubai Davis ari mu akoresha video fix n'abanyamahanga sinzi neza bahari bazabaza niko bya byiza bahari kugira nyine niba ibintu tutigeze tubona tuyibonera aho ngaho ni igitaramo mbona nyine giteguwe neza cyangwa se gishyizwemo ingufu cyaza gisa neza mu bitaramo twagize mu Rwanda muri imyaka mike ishize ikindi n'ababyeyi b'umuryango we ntabwo wabura amahanga cyane ko tubona umubyeyi ukuntu amushyigikira cyane bajyana ahantu hose iki nawe ubwe kuna kundi imyidagaduro noneho anakurikira da cyane kabisa urumva kuri iki myidagaduro cyane na nigeze kumusanga ahantu twagiye kureba n'indimba ati ninde tuva ko tugiye kwakira ndimba atahari ahari yaje iri imodoka yavuga ati ngiye ngomba kuba mari tumwakira umusaza n'igihoza aho atumugabo ababirimo cyane kurusha ntabwo ari hamwe n'umuhungu we gusa ni hafi y'urugana rwose kandi umwe abantu nyine barukunda cyane nawe ntabwo yabura amaho ngaho ikindi gitaramo cyiza kiza kirimo udukoryo twinshi
Ndikuye screenshi Davis naga kiburira nuko tuvuze ngaza curuzamo ziraza deep protection ikasika bibeze ariko zari mu dushya twinshi dushya twinshi yabaye mu myambarire yabyo Davis azakora cyangwa se byo tangiriza hariya naga zabura makano nyine gakora inkuru izakurikira icyo gitaramo cyangwa se azakomeza kwibutsa abantu icyo gitaramo cyabaye cya Davis ndumva ari ibyo navuga ubwo nabandi nyine mwagiye muba hafi ya Davis kindi naba ntazantenguhe ngo haburemo Kevin Kade na Sein. Kubera ubwo barakuranye babanye muri incredible urumva ko indirimbo nka like you Kevin Kadakora za Sofia ni kizose zakora bakorana like you nayo bazayi duperforming kwanze ngi indirimbo zabaye nini z'abasoje gukora batatu cyane baki nyine babiremwe mu karere yabo ya muzika ngi indirimbo ntabwo batakibagerwa kandi na Kevin nawe ashobora no kuza nubwo atangura kuri line up ntekeza ko yaza gushyikira mugenzi we cyane ko nawe mu myaka 2-3 cyangwa 4 naho ubwo arimo kugera kuko nubutse urabona arubwiga amaze kugera nyuma y'uko indirimbo nka Sikosa nyuma y'uko indirimbo nka Munda nyuma y'uko indirimbo nka Piramide harahamaze kugera arubwiga amaze kukandagira urwo rwego rwo gukomeza kurusigasira cyangwa se kurwubaka n'iki byose akeneye ibintu byose akeneye abantu be abantu bamuba hafi bamushyigikira n'abangababanye nawe nikeza ko atigize abana nabi ku buryo batataza kumushyigikira no kuba afite amaperensi mu gitaramo no kuba naririmba ni indirimbo cyaba ikindi kintu cyiza si byiza ngo nibaravuye ahantu ngo usigare uhasibye kandi harakubakiye ibigugezeho nabyo nagaba bisa neza buriya iyo tubitekerezaho ahantu hose tuba tugiye nibwo twavanwe tujya handi akaba akantu keza cyane so Kevin nawe mwiteze mu gitaramo kimwe na Sein ariko Sein afite ibiraka byinshi azabigabanye azada dufirimiremo hariya ubwo rero tuzakunda tuharabura ku bijyanye na update z'igitaramo muri kuzagiza kibaye na nyuma yaho ibingibi avuze nyuma azari mu story nyinshi ibingibi bavuze nyuma azabisubiramo ibihe kandi avuze ati narimo ati abantu bitega iki na nyuma narimubajije ko byabyiza azaba duhari byabyiza nyama bonso bakobwa ndabonaga abantu basa neza cyane barahari ariko abaso bakobwa barahari kuko nyine amashye ngo byarangire aravuta nashaka kwerekana ko nabo bashoboye eh bahawe harabo nzi bafite makazi hari muri ranyuma ko yarahejo muri kane mu hejo ari muri ku gisenge iranyuma kiba ku gisenge aracyo mu mugi harimo mu bonso w'umukobwa ndavuga bari kuri n'abanagende bari hafi ya Davis man sundi afashe umwe nkuko abandi babafite.